Impanuka ukuntu igenze uyu mugabo utwaye ino voiture yahereye karagonga amabordire yari atwe twari tuzi ko yanasinze. Iyi mpanuka yabaye yagana ku isaa 9:15 z'amanywa mu muhanda Karuruma Gatsata ugeze ahazwi nko mu rya Rugarav. Iyi modoka yari ifite plaque RA413E yari itwawe n'uwitwa Gatunge Gerard, yagonze moto yo mu bwoko bwa 725 yari itwaye umugenzi barakomereka, ariko umumotari abari gukomereka bikomeye. Ubwo twageraga habereye iyi mpanuka, bamwe mu babibonye bavuze ko uyu mushoferi bakeka ko ashobora kuba yasinze ngo kubera yuko yaraturutse hirya n'ubusa ngore mu kugenda agonga bordire y'umuhanda. Nyine ko iyo modoka uwa musore uba ubagonze. Nubagonze bigenze bite imodoka zajyaga he? Ngewe ko bisanze bimeze, no kuvuga ngo isanze nyine imodoka iri hariya muri bordire na moto, ntabwo nigeze mbona uko byagenze, nanjye isanze nyine byarangiye. Njye kureba uko bimeze mpabona abantu benshi. Ariko ushishije batanga ari umumotari ari umushoferi n'indi ufite amakosa. Ufite amakosa ntabwo ndamenye uwo ari we, kuko kuri izo mpande zombi ntabwo nsanze byarangiye. Ariko uko numvise abantu mu masanze babibonye, numvaga bavuga ko uri mu modoka ari bashobora kuba afite amakosa. Uyu muhanda akunze kuberamo impanuka. Umuhanda uberamo impanuka ni mutoya, rega biranagaragara. Ubu ntakorwa iki kugira ngo hagabanyuke impanuka za hano? Uyu muhanda keretse wongerewe bagashyiraho doda, nabyo birashoboka bashyizemo hapusi, nabyo nta kibazo. Bashyizemo dodani nyine, hapusi ziriya dodani. Nuko ukuntu igenze uyu mugabo utwaye ino voiture yahereye karagonga amabordire yari atwe twari tuzi ko yanasinze. Kugera hano rero hari akantuza kari ku modoka katakaye ahantu yaragonze bordire, aparika hano agiye gusubira inyuma ngo ajye kugafata ntiyareba imodoka zindi, nibwo ahise abahuza n'iriya ntuza hari. Kuza kugera hano gutya kuko njye yaransize hirya iriya nsanze imodoka yayitayemo hariya gutya yabahuje na kiriya gikuta cyari. Moto ifite umugenzi? Yari itwaye umukobwa. Urebye umugabo, uyu motari niwe wangiritse cyane kuko niwe yahuje na kiriya kintuza n'uriya mukingo hariya. Hari abatubwiye ngo hano hakunda kubera impanuka, murasaba iki kugira ngo hirindwe impanuka zikunze kubera muri uyu muhanda? Impanuka zihari ni ugushyiramo ibyapa bibuza umuvuduko mwinshi, byaba ngombwa n'umuhanda bakawongera kuko ndabona ibyo byaba bikenewe cyane. Sawa, urakoze cyane. Twebwe duturutse Karuru iriya mu Nyabugogo, tugeze hano hafi dusanga imodoka imaze gukubita umumotari, umumotari agwa mu mufurege n'umugenzi yari atwaye. Ubwo umugenzi yari atwaye ariko gukubita akorera amaboko tugira ngo arapfuye, turagenda tukuramo umugenzi tumushyira mu byatsi, dukoramo na motari nawe tumushyira mu byatsi, tugumya tubahungiza. Ariko uyu urebye ubona nyine ni voiture yaje irabakubita. Bamwe baravuga ko ngo shoferi w'ivatiri yari yanasinze, byaba ari ukuri? Niko bari kuvuga, kuko ugereranyije ko igikorwa cyagaragaye n'uko yamukubise ubona agatasinze ayo makosa atari kuyakora. Yaza kuba atasinze ntabwo aba yakoze ayo makosa, bitewe n'uko ari mu ikorosi kandi ntabwo ngo baba basinze. Iyo bamaze guta ubwenge ntabwo bakita kuri gahunda zo mu muhanda, cyane cyane ahantu hari amakorosi. Murasaba iki ko hirindwa izo mpanuka? Murasaba ko polisi yajya ihora ihozaho yigisha abashoferi cyane cyane ab'imodoka, cyane cyane kuko imodoka bagerageza gusuzugura motari. Ubwo rero birasaba ubuvugizi bwa polisi guhora bigisha guhozaho abashoferi b'imodoka. Niko navuga kuko nubwo akunda kumwe abamotari tugira amakosa, ariko akenshi imodoka zikunda kudusuzugura akenshi. Rero bagomba guhoraho bigisha abamotari nako imodoka kugira ngo zijye ziha agaciro n'abamotari. Urakoze cyane. Nuko mageze nonaha, ariko abashoferi b'imodoka batugendera nabi, ibyaha hatari ni ukuvuga ngo hari igihe
nyamwe mu mukono umwe agashaka no kukugongesha ikintu inuza urubavu ukamukwepa cyangwa se iyo banywe n'inzoga wenda ugasanga ari kugenda yitambika mu muhanda. Ni ikibazo byo abashoferi avuye kubahugura bakunda kuduhotera cyane batugonga basuzugura moto cyane byatari. Ubwo nakorwa ikigo hirindwa izo mpanuka nimba abashoferi batusuzugura. Ikintu cyakorwa wenda ni ukwenda bamenya ariko n'abamotari ari abantu bafite agaciro natwe bakatwubaha mu muhanda bakatugendera neza apana kuvuga wenda ngo baratugonga bitwaza yuko wenda bo iyo batugonze nta kintu baba nta kintu baba. Ni ukwenda ibi naba ari impanuka wenda abantu impanuka ariko bo bavuga yuko kenshi iyo uganiye nawe ushobora kubwira ati yuko arakugonga akaguhushura akagenda cyangwa agapimisha wenda nyuma akayijyana mu rukiko. Ariko mbese ubona turabangamiwe cyane abakunda kutugonga cyane batuvuga. Mu gushaka kumenya ukuri kwimbitse ku bijyanye n'ibyo abaturage bavuga ko uyu mushoferi bakeka ko yaba yanyweye kamanyinya ariko katumye akora iyi mpanuka, twamwegereye kugira ngo tumubaze ibyo yagirizwa n'abaturage. Bwana Gatunge Gerard yanga kugira icyo dutangariza ngo kuko nta kintu ashaka kubwira itangazamakuru. Kubera iki tutatubwira wabiteguye se wese ibigutunguye? Ababibonye rero yaba polisi ndetse n'imbangukiragutabara batabaye bwangu kugira ngo aba barwayi babashe kwitabwaho. Usibye ibivugwa n'aba baturage bavuga ko bakeka ko uyu mushoferi wari utwaye iyi modoka yaba yasinze, ntabwo polisi yigeze itangaza nimba uyu mushoferi yaba yasinze koko nk'uko byavugwaga n'abaturage. Ubwo bazagira icyo badutangariza ku cyaba cyateye impanuka nimba byaba byaturutse ku businzi nk'uko abaturage babyagiriza uyu mushoferi cyangwa se nimba ari n'ikibazo imodoka yari ifite, tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi.